Yesu ashimwe cyane. Amahoro n'imigisha biva ku mwami Imana data wa twese mwiza bikomeze bane namwe. Dushima Imana cyane duhaye kano kanya ko ngo tuboneke imbere y'Imana turi bazima duhumeka umwuka bazima. Kuba tugeze kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 2022 turi bazima. Wowe nanjye Imana ishimwe cyane ko yaturinze itwongera iminsi yo kubaho kubera umugambi wa kubera ibyo ishaka kuri twebwe. Imana ishimwe cyane. Mureke rero dusenge maze twumve ijambo ry'Imana tugeneye muri kano kanya, maze dukomeye cyane no kuryoherwa cyane n'ibyo tuba turimo byose, ariko tujana no kuba twakwaguka cyane mu buryo bw'umwuka. Cyo kintu cya mbere Imana dushakaho. Uri Imana nziza, turagushime turaguhimbaje, tugushimiye kuri mwiza, tugushime ko abanye natwe, tugushime kubera urukundo rwinshi rudasanzwe akomeje Imana kudushiraho. Waraturinze muri amezi agera muri 11 yose yashize, warahabaye uraturinda uradutabara muri byose, n'ushimwe himbazwe. Imana ishimwe cyane, hari byinshi yagiye ikora mu ruhande rwacu. Imana ishimwe cyane ko yagiye Rwanda kandi gaturengeye to kubikene ko bwije. Ndagushimiye cyane rwose Kristo muzima Mana ukomeje kudutiza ubuzima. Tubonetse imbere y'ubwiza bw'Imana tugiye kumva ijambo ryawe. Nyemera cyane Imana tumarira ijambo dushigikire, ntaba ari njye ugiye kurivuga, ntaba ari bagiye kuryumva, ahubwo ureke umwuka imbaraga umwuka ubwenge ganze kuri twebwe. Urakoze kugiye kubana, turakoze kugiye dushigikira. Cyo twifuza nuko umwuka wera yaganze muri byose. Sege neza tisi mwami wacu. Amen. Mana y'amahoro ikomeze bahire kandi ikomeze haze kwifuza ko imitima yanyu. Uwo muri kumwe n'ubundi ni Samuel Mutezimana. Ikomeye cyane gushima, ikomeje guhaba, ikomeje guturinda uko bukene uko bwije. Ni ibishimwe rikomeye cyane kuba Imana iturinda cyane, buriya kumara amezi 11 yose turi bazima duhumeka umwuka bazima. Ntabwo ari ibintu byoroshye, buriya ntabwo ari ibintu bisanzwe, ahubwo hari impamvu Imana ibitwongereye iyi minsi kugira ngo tuze kuba twagira ibyo twongera gukora. Kuko ijambo ry'Imana atubwira cyane mu Befeso ku bice 2 ku murongo wa 10, aravuga ngo turabo yaremye uturemera imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyigenderemo. Muri make intego yatumye ikuzigama, yatumye ikurinda, yatumye Imana yongera ko yakongera ikize cyo kongera kubaho iyi saha, ni ukugira yakurema icyo bita imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo ube wayigenderamo. Iki Imana igushakaho nta kindi, nuko umunsi wose ubonye w'amahirwe ugomba kuboneka cyane imbere y'Imana, ukaboneka yuko utunganye rwose imbere y'Imana tuba twise mwiza. Nta kindi kintu Imana igukeneyeho, irashaka yuko uboneka imbere yayo utunganye, ufite ibintu byose bigukwiriye. Nicyo kintu rwose Imana igushaka, nta kindi. Ibindi byose wakora rero abingibi ni inyongeza igenda twongera, ariko inyongezo ntabwo ugomba kuba yaduma amaso ngwize gutuma cyane twibagirwa cyane icyo bita intego y'urugendo. Ubundi impambo wahawe uri ku rugendo ntabwo yatuma cyane uyoba cyane misiyo yakujyanye. Icyambere cyo murabizi cyane nk'abantu b'abasirikare, buri umusirikare agenda cyane afite intego runaka niyo agomba kugenderaho. Ahubwo cyane ugomba cyane kwibaza, ubwo se ko kwamugana isaha intego yanjye ndacyayirimo? Intego Imana yashizeho cyangwa impamvu yandemye niyo ndi gukoresha iyi saha? Muri make yaturemye kugira ngo tugire icyo bita imirimo myiza muri Kristo Yesu, maze ngo duhite tunagenda muri iyo mirimo myiza. Nta kindi n'ubwo tugenda muri iyo mirimo myiza, niyo kintu cya mbere gikenewe. Rero icyo wakora byose utagenda mu mirimo myiza ni ibintu nta kintu bimaze rwose, nta n'agaciro bifite cyane imbere y'Imana. Ahubwo Imana irashaka yuko tugira icyo bita imirimo myiza hagati muri twebwe. Muri make ibyo ukora byose ukabikorana icyo bita urukundo hagati muri wowe, ukumva uhagijwe cyane n'Imana muri wowe, ukumva Imana iri muri wowe. Niyo ikibazo rero cyane muri iyi minsi, abantu benshi cyane ibyo dukora byose tubikora dushaka kuba twashimwa n'abantu, ariko ugasanga imbere y'Imana, Imana ntabwo irimo iragushima. Ariko wagomye cyane kureba cyane ukavuga ngo koko ikintu nkoze Imana iragishima, ikintu nkoze imbere y'Imana bimeze gute? Rero igihe cyose uzisanga ibyo uri gukora byabaye cyane ukuri ku ijambo ry'Imana, cyane ibyo Imana ishaka kuri wowe, uzamenye neza yuko uri mu nzira mbi, you are no longer war. Niyo mpamvu isaba ngo rebe cyane ukuntu wakongera cyane kwinjira mu nzira nziza, inzira yubahisha Imana. Amena. Mureke dusome ijambo ry'Imana, dusanga
mu gitabo cya Yakobo yanditse, igitabo Yakobo yanditse nicyo tugiye gusomaho ku bice 3 umurongo wa 13. Niho hari amagambo avuga ngo, ninde muri mwe w'umunyabwenge kandi w'umuhanga nirekanishe ingeso nziza imirimo ye afite uburwaneza n'ubwenge. Ariko niba muhorana amakimbirane akaze mu mitima yanyu, mugahorana intonganya, ntimukabyiratane ngo mubeshyere ukuri. Bene ubwo bwenge si bwo bumanuka buva mu ijuru, ahubwo ni ubw'isi n'ubw'inyamaswa abantu ndetse n'ubw'abadayimoni. Kuko aho amakimbirane n'intonganya biri, ariho no kuvurungana kuri no gukora ibibi byose. Ariko ubwenge buva mu ijuru, irya mbere buraboneye kandi n'ubw'amahoro n'ubw'ineza, bwemera kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Amen. Turi ku ijambo cyane ryitwa ubwenge. Kuvuga ubwenge, abantu benshi cyane ibintu by'ubwenge sinzi hari ukuntu bahita babifata mu buryo budasanzwe. Abenshi muri iyi si bavuga ngo umunyabwenge ni umuntu ufite PhD, ni umuntu ufite doctora, umuntu ufite masters, umuntu ufite lisansi runaka. Ariko iyo dusomye cyane ijambo ry'Imana dusanga hariya mu migani cyangwa muri Yobu ku bice 28 avuga ngo, kubaha Uwiteka nibwo bwenge nyakuri, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ilifoke wubaha Uwiteka bingana yuko uri umunyabwenge. Muri make ubwenge Imana yavuze ni ubwenge bwo kuyubaha. Igihe cyose uzisanga ugira ubwenge cyangwa ukora ibintu bitandukanye by'Imana ishaka, uzamenye neza yuko utari umunyabwenge. Uzaba umunyabwenge mu gihe uzaba urimo ukora iby'Imana ishaka. Igihe cyose uzisanga ibyo ukora bihabanye cyane iby'Imana ishaka, uzamenye neza yuko ntabwo uri umunyabwenge. Uzaba umunyabwenge ari uko witondera cyane amategeko y'Uwiteka. Uko ijambo ry'Imana riratubwira riratubwira cyane amagambo akomeye cyane, tuvuga ngo nkunda abankunda ariko abashakana wese batambona. Muri make gatubwira ngo uwo nkunda wese ndamucyaha, kandi umuntu wese uvuga ngo arankunda yitonde icyo bita ijambo ryanjye. Igihe iteka ryose iryo witonde ijambo ry'Uwiteka, uzamenye neza yuko uri umunyabwenge. Ariko igihe cyose uzasanga uri difera cyangwa uri contraire n'ijambo ry'Uwiteka, ugasanga ibyo Uwiteka yakubwiye si byo uri gukora, uzamenye neza yuko inzira wibereyemo iyo nzira irimo irakurimbuza, kandi aho ngaho ubwenge wavuga nta bwenge ufite. Kuko ijambo ry'Imana cyane muri Yeremiya gatubanga ngo amagambo avuga ngo umunyabwenge aramwaye, mbese arashobewe. Ubwenge afite ni ubwenge kisi. Hagati tuvuga amagambo akomeye cyane. Niyo mpamvu ijambo ry'Uwiteka ritubwira ngo kuva mu byaha niko kujijuka. Iteka ryose igihe uzisanga uri mu byaha, uzamenye neza yuko ukiri injiji. Uracyarinjije igihe cyose uzisanga uri mu byaha. Igihe cyose uzisanga uri umusinzi, uri kugenda utsinda inzoga zitandukanye, uzamenye neza yuko uri injiji. Nuko bavuga ngo ufite doctora, ufite na PhD ivuye mu mahanga runaka, ukisanga iteka ryose ugikora icyaha, uzamenye neza yuko uri injiji. Ariko igihe cyose uzisanga urimo urakora ibyo Imana ishaka, nuko waba utarageze no mu ishuri, ugasanga amashuri abantu bavuga y'isi ntabwo wigeze uyiga, aho ngaho uzaba uri umunyabwenge. Kuko icya mbere cyo uzaba ufite icyo bita ubwenge buva ku Mana. Bibiliya itubwiye amagambo akomeye cyane ngo hari ubwenge buri mu byiciro bigera muri 3. Nawe ugomba guhita cyane, ugahita wibaza cyane ubwenge mfite ubwo burahaganaye. Muri make ubwenge buri mu gice bigera muri 3. Hari ubwenge buva ku Mana, hari ubwenge bw'inyamaswa abantu, hari ubwenge bw'abadayimoni. Amena.
none akavuga cyane ngo ubwenge buva mu ijuru ngo bwo buraboneye cyane. Muri make hari ubwenge abantu bagenda bihimbira, ugasanga umuntu aragenda akora ibintu ashaka kuba yarwanya Imana mu buryo bwose bushoboka. Ubwo n'ubwenge bw'abantu bagenda bishakira, ugasanga iteka ryose ibyo akora ni ibintu bigenda cyane binaniza ubushake bw'Imana. Ariko uwo nguwo azakirwaho iteka ribi cyane. Niyo mpamvu iyi saha ugomba cyane ukabanza ukareba cyane, ibyo nkora binyobora mu biki, ibyo nkora byerekana ko mbarizwa hehe, ibyo nkora byerekana yuko ubwenge mfite bungana gute. Ariko ubwenge bw'Imana iteka ryose buraboneye. Iteka ryose buraboneye. N'ubwenge bwemera kuba wabugira inama. Ariko ubwenge bw'isi, ubwenge bw'abantu, abantu baza kuvuga ngo ugende umunyabwenge, ubwo bwenge n'ubwenge bumeze nk'ubwenge bw'abadayimoni budafite agaciro, ahubwo buza bugwanya Imana, bukerekana yuko Imana ikintu runaka yakoze ngo ntabwo ari cyo. Ugasanga arashaka kugenda ashaka kumera nk'aho ajya kugira inama Imana. Ariko ntabwo wagira inama umuremyi wawe. Niba uri umunyabwenge banza utubwire, ubundi umuntu umuka humeka n'ubundi uzi igihe umara, cyangwa byibuze wamenya igihe ushobora kuzamara ku isi? Niba uri umunyabwenge bisubiza icyo kibazo. Ariko niyo mpamvu abwira ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge nyakuri, nibwo bwenge buva mu ijuru. Ibyo wakora byose utubaha Uwiteka, aho ngaho ni ubusa. Ibyo wakora byose utubaha Uwiteka ntabwo uri umunyabwenge. Umunyabwenge arashoboye muri amasa, umunyabwenge atangiye gushoberwa cyane. Muri wibaza cyane aho mwakura ibisubizo by'ibibazo byinshi cyane mufite mwabibuze. Ariko ibisubizo nababwira biherereye mu kubaha Imana. Iyo wubashye Imana nta kindi bivamo inyungu nyinshi cyane zishoboka. Muri make kubaha Imana iyo ufatanya no kugira umutima unyuze, byose bivamo inyungu nyinshi cyane ishoboka, kuko nta na kimwe twazanye muri iyi si. Icya mbere cyo, umuntu wese ni nka kondo. Nta kondo Imana yitobeye iraza gutya igashyira ngaho gutyo. Ibyo wakora byose, wakwirata ngo uri mwiza, wakwirata ngo uri muremure, wakwirata ngo uri mugufi, wakwirata ngo hari icyo ufite, nta na kimwe ufite. Icyo wagira byose utubaha Imana, aho ngaho urinjije. Muri make umwanya wose waba ufite, nubwo wavuga ngo ngende umuyobozi runaka, utubaha Imana ntacyo uvuze aho ngaho. Kuba wavuga ngo ngiye mfasha abantu runaka ariko utubaha Imana, n'ubundi uracyari mu bujiji. Niyo mpamvu iyi saha ijambo ry'Imana tubwiye cyane ngo ubwenge buva mu ijuru n'ubwenge cyane buboneye. Amena. Ubwenge buva mu ijuru cyane buraboneye. Yesu uzashimwe cyane. Buraboneye ubwenge cyane buva mu ijuru. Ibyo wakora byose udafite ubwenge bw'Imana, ibyo wavuga byose udafite ubwenge bw'Imana, byose ni ubusa. Baza cyane wishake mu cyo bita ubwenge bw'Imana, niko buzakuyobora, buzakugeza aho uzajya hose. Ariko niba udafite ubwenge bw'Imana, ibyo wakora byose ni ubusa. Niba udafite ubwenge bw'Imana, ibyo watekereza byose nta na kimwe bimaze. Niyo mpamvu isanga ugira inama ngo nyemerera cyane iyi saha wongere wemerera Imana, yongere kubera umwami n'umukiza, yongere kubera igitare kiza. Nawe ibyo wakora byose Imana utubaha Imana nta nubwo ikuzi. Niyo mpamvu abantu benshi cyane hari igihe kizagera Imana ikazakwihakana nawe ubwawe. Uko iminsi tugiye kwinjiramo, iminsi iri imbere hano gato cyane, ni iminsi izinjirwamo n'umuntu wasenze Imana by'ukuri, wari ufite ubwenge bw'Imana. Kuko ufite ubwenge bw'Imana agaragaza no kubaha Imana. Iyo nta bwenge bw'Imana ufite, nta nubwo wakubaha Imana. Niyo mpamvu isanga ugira inama, va mu byo wari urimo byose,
wongere wemerere Imana, wongere maburi manike amaboko ubwire Imana ngo Mana ndemeye iyi saha kongera kuyoborwa nawe, nkeneye kuyoborwa n'ubwenge bwawe, ubwenge bwawe bw'isi ntacyo bwakugezaho, ariko iyo wubashye Imana bigira inyungu nyinshi cyane ishoboka. Niyo mpamvu isanga ubwira ngo nyemerera cyane wongere wubashye Imana, nyemerera cyane wongere ugende mu kuri kw'Imana, nyemerera cyane Imana yongere ikuyobore. Amena. Ibyo wakora byose udafite ubwenge bw'Imana byose ni ubusa rwose, ni ubusa, mbikubwije ukuri ni ubusa. Ariko iyi saha nyemerera cyane wongere wemerere Imana yongere ikuyobore, aho kugenda kose ibyo uvuga byose Imana yongere ikuyobore cyane, kuko nta kindi kintu wakora udafite ubwenge bw'Imana ngo bikunde. Nubwo wava ngo ugiye kuyobora, saba Imana iguhereze ubwenge buboneye cyane aba ari gukoresha mu kuyobora. Niba uri perezida ushaka imbabazi Imana, usaba Imana cyane iguhereze ubwenge bwo kuba wayobora cyane. Niba uri minisitiri runaka, saba ubwenge buvuye ku Mana. Ntabwo wava ngo ugiye kuyobora abantu b'Imana n'ubwenge butandukanye bw'isi. Icyambere cyo niba nivuze ngo ugiye kuyobora itorero ry'Imana, ntabwo wariyobora ngo nuko ngo ufite PhD, ngo nuko ufite doctora, uzabuyobora ari uko ufite ubwenge buva ku Mana. Udafite ubwenge buva ku Mana no kuyobora abantu b'Imana ntabwo uzigera ubishobora. Bazi cyane ushakisha ikintu gishoboka cyane, wansagije ushakisha ukuntu wamenya ubwenge bw'Imana, nibwo uzashobora kuba wayobora cyane umukumbi w'Imana, nibwo uzayobora abaturage ushaka kuba wayobora. Ariko niba nta bwenge bw'Imana ufite, umenye neza yuko inzira urimo urarimbuka. Umenye neza yuko inzira yose waba uherereyemo nta kintu na kimwe rwose uzigera wigezaho. Ahubwo emerera Imana iyi saha, Imana ikuyobore, ubwenge bw'Imana bwongere bukugereho. Nta kindi kintu gikenewe nuko Imana wayemerera ukamanika amaboko yibwira ngo icyubahiro ni icyawe n'ubutware, maze ibintu byose ukaba wagisha Imana inama ku bintu byose. Twabonye neza yuko mbere hose abami bose babagaho, nta umwami wese yagomba ko yagisha Imana inama, Imana ikaba yamuyobora, akamenya neza cyane iyi nzira ndi kugendamo imeze gute, ahantu uri kujya hameze gute. Ariko iyi saha tugezemo usigaye usanga cyane wirirwa mu bapfumu, akaba ujya gushakisha cyane inama z'Uwiteka. Ariko Uwiteka aracyariho, ni isaha ujya ukamwegera. Uwiteka ahangaha yavugana nawe kandi yakugira inama. Niyo mpamvu ngubwira ngo shaka ubwenge buva ku Mana, ubwenge buva ku bantu ubwihorere cyane, ushaka icyo bita ubwenge buvuye ku Mana. Ibindi byose wakora ari ubwenge buvuye ku bantu byose ni ubusa udafite ubwenge buvuye ku Mana. Banza ushakisha ubwenge buva ku Mana niko uzanezeza Imana. Ariko nukomeza cyane muri iyo nzira yawe mbi, amenye neza ko uzarimbuka rwose, ndabikubwiye. Niyo mpamvu Imana tubwira ngo dore ndaza vuba, mbezanye ingororano, mbe nagora buri muntu wese ibikora n'ibyo yakoze. Niyo mpamvu Imana tubwira cyane ngo igihe kireze kandi kirasohoye, ndetse abasengera atamukuru ni umubuka, akaba bagomba kuba bamusenga. Uko Imana ni umuka, uwo mwuka ujyana n'ubwenge buvuye ku Mana. Iyo udafite ubwenge bw'Imana nta n'umwuka wera wabona, iyo ariko ufite ubwenge bw'Imana ugira n'umwuka wera. Niyo mpamvu ngubwira isaha, shaka icyo bita ubwenge bw'Imana buzakuyobora, uzagenda nabo buzakugira inama, buraboneye cyane iteka ryose. Nta kimwe wakora udafite ubwenge bw'Imana, nta na kimwe wakora udafite kwera kw'Imana. Imigendere yawe igomba kubinezeza Imana, bigerekana yuko aho ngaho ufite ubwenge bw'Imana. Niba ubusa ubwenge muri mwebwe nimubusabe, niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ubuze ubwenge busabe, niko ijambo ry'Imana rivuga. Isa ndakugira inama, nyemerera cyane wongere wemerere Imana yongere ikuyobore, yongere ibe mu ruhande rwawe. Nta kindi na kimwe wakora usibye kwemerera Imana ikaba yakuyobora. Amena. Reka Imana yongere ikuyobore,
reka Imana yongere ibane nawe, reka cyane wongere utunge n'ubwenge bw'Imana, reka ubwenge Imana wongere ubugire, ubwo Imana ubugira buzakubuza icyaha cyose n'igisa nacyo. Niba ubusa ubwenge busabe, Imana ijya ibutanga. Muri mwebwe ufite ubusa ubwenge nabusabe, nta kindi. Ubwenge bw'ukuri bukubuza icyaha, ubwenge bw'ukuri burakuyobora kandi buzakugeza ku musaraba. Umugabo nta bwenge yari afite ubwandiko, niko Kristo benshi bameze muri iyi minsi. Urasanga cyane mwanditse cyane mu makaye y'amatora atandukanye, ariko Imana itabazi. Imana itabazi. Ugasanga cyane pastor arakuzi, utanga ibya 10 n'amaturo, ariko kubera ingeso mbi zose ugira, ariko kubera ko nta bwenge bw'Imana ugira, muri make ukora ibintu byose bigwanya Imana, byerekana yuko ufite ubwenge bw'isi. Aho ngaho rero ugasanga iteka ryose bituma cyane ari wowe utandukanye n'icyo bita Imana. Niyo mpamvu Imana ishaka yuko nta kindi mugomba kuba mwayiyoboza inzira iboneye. Imana ikaba yabayobora, Imana ikaba yajyana namwe, kandi yiteguye kuba yagira neza umuntu wese ubishaka. Ibyo wakora byose rero udafite ubwenge bw'Imana ni zero, ni ubusa rwose, ni ubusa, nta na kimwe bimaze. Niyo mpamvu isa nkubwira ngo ongera cyane wishake icyo bita ubwenge bw'Imana hagati muri wowe, bukuyobore mu nzira zose, umenye uko ugenda, umenye ibyo uvuga. Nta kindi Imana igukeneyeho, ni uko ugomba kwera kandi ugakiranuka mu buryo bwose bushoboka. Amena. Mureke dusenga Imana, ariko mureke dusengere muri iri jambo, kuko haravuga ngo ariko ubwenge buva mu ijuru, icyambere cyo buraboneye, kandi n'ubw'amahoro, kandi n'ubw'ineza, kandi bwemera kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni, kandi butagira uburyarya. Nibwo bwenge buva mu ijuru. Icya mbere buraboneye, icya kabiri ni ubw'amahoro, icya gatatu ni ubw'ineza, bwemera no kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni, kandi butagira uburyarya. Nibwo bwenge buva ku Mana. Ibyo wakora byose rero, ubundi buryo bwose wabigenza, aho ngaho uzamenyereza yuko uri mu nzira itandukanye n'iyo Imana ishaka. Muri make ubwenge buva ku Mana ni ubw'ineza n'ubw'amahoro, buraboneye, bwemera kugirwa inama. Muri make nta buryarya buba burimo, bwemera no kuba wabugira inama nta n'ikibazo. Reka dusenge rero. Ibanza wongere wisuzume cyane, wongere wirebe. Wirebe cyane. Ibyo nkora ntabwo bigwanya Imana. Ibyo nkora byerekana yuko nubaha Imana. Ibyo mvuga byubaha Imana. Ni wowe ugomba kuba wakweza igisubizo, umwanzuro ni uwawe mu buzima bwawe, kuko ni wowe Uwiteka azagira ibyo abaza. Turagushimiye Data, turagushimiye kuri uwera, turagushimiye kuri umutabazi, mu izina rya Yesu Kristo. Abo ijambo ry'Imana ritubwiye cyane Mana, ngo dushake ubwenge buva mu ijuru, ngo nibwo bukenewe kandi ngomera kugirwa inama. Nyemera cyane ubanze tuweze utunge tubare cyane muri rusange. Mbabazi Imana zitugereho rwose, aho twagize ubwenge bw'abantu, twagira kuba twagirwa inama nawe. Nyemera cye rwose utugire inama mu buryo bwose bushoboka, kandi utuyobore, kandi umuko bwenge atuyobore muri byose. Cyo twifuza ni uko wadushyigikira, kandi tukazana nawe rwose mu bwami bw'abera. Urakoze Kristo mwiza, Mana, kutanze imbaraga dushoboza rwose kuba tukubaha, kutwahisha n'ibyo dufite, kandi tugire ubwenge buva kuri wowe. Dukeneye ubwenge buva kuri wowe Mana. Reka abayobozi bacu bagire ubwenge buva kuri wowe, reka perezida bagire ubwenge buva kuri wowe, reka minisitiri bagire ubwenge buva kuri wowe, reka abayobozi b'amadini bagire ubwenge buva kuri wowe, reka itorero rigire ubwenge buva kuri wowe. Mu izina rya Yesu dukeneye ubwenge bw'Imana, dukeneye ubwenge bw'Imana, dukeneye ubwenge bw'Imana mu migendere yacu, mu myicarire yacu, mu mitekerereze yacu. Oya dushoboze Mana kuba twatungwa n'ubwenge buva kuri wowe, mu izina rya Yesu. Urakoze kuduhaye ubwenge, urakoze kutwambitsa imbaraga, urakoze kudushyigikiye. Sogereze nzu kubikoze, wa Kristo Yesu Umwami wacu. Amen.